ariko mani isi ni gatebe gatoki disi umuntu akaba yaramamaye afite amafaranga afite ubwiza afite izina ariko akicuza icyatumye abaho buno buzima akavangamirwa no kubazwi akavangamirwa no kuba afite amafaranga akavangamirwa no kutisanzura hari undi mupe turi ku muhima uri kwihiringa mu audio tudashyitse afata video imeze nk'iyafatishijwe na gatoroshi arota ati mana umunsi wanjye uzagera ryari ese bizakunda ryari nkafate nzicara kuri iriya ntebe kuri televiziyo ryari nzajya imbere y'imbaga ndirimba indirimbo zanjye nanjye bishime ryari ahundi yica avuga ati mana kuki wahisemo kumba huno ubuzima kuki wahisemo ko mbyuka nsanga ku mbuga no ku binyamakuru ku maradiyo bamvuga kuki mana mbayeho gutya iyi si nitunyurwa nabya tubaho ngo twishime ubuziraherezo ibyo uyu munsi ubona ko bikurenze hari imbaga nyamwinshi ibibyifuza ubuhamya bw'abastara abahanzi b'abanyarwanda bicuza kuba baramamaye akagira agahinda kanero akabyivugira kuyicuza kuba yarabaye umustari umwe mu byamamare mu Rwanda mu muziki w'u Rwanda yaramaze imisa afunze ibise byo warubizi iyi ni hoho tivukurikiye ariko disi mbega uburyohe bwo kubaho warakoze subscribe aha hantu ubundi ugenda utembera wumva utishimye utaryohewe kuba warabikoze ibaze kweri kuba warashyize itafari mu iterambere ry'iyi channel ugakora subscribe wakumva wanyuje ukabisangiza inshuti zawe ntako bisa ndabizi amakuru utizigera utigeze wumva kuri radio cyangwa kuri televiziyo aha niho ugiye kuyasanga byinshi mu byo bita kata benshi bari wa yabo bagerageza gushaka uburyo babona connection na makuru amwe namwe tuba dufitiye gihamya ariko nanone umukobwa uzwi mu muziki w'u Rwanda nka Marina amaze iminsi afunze byagenze bite ese byatangiye bite n'ukuri se bihagaze bite baadrama umuyobozi w'inzi itunganya umuziki ya The Man umusore wifunga kabisa iyi nzu ya The Man akaba ari umuhanzi kazi Marina abarizwamo atangaza ko uyu mukobwa atigeze afungwa nk'uko byatangajwe mu minsi ishize gusa ngo habaye ikibazo cyatumye ahabwa andi mabwiriza arihanangirizwa mu minsi ishize nibwo ku mbuga nkoranyambaga hakwirakwiriye inkuru zivuga ko umuhanzi kazi wo muri The Man Marina afunzwe mu kiganiro umuyobozi wa The Man baadrama yagiranye n'iki nyamakuru isimbi yavuze ko Marina atigeze afungwa gusa ngo habayeho ikibazo cyatumye yihanangirizwa yagize ati nabwo Marina yafunzwe nk'uko babivuga buriya gufungwa ni ibintu bitandukanye nubwo umuntu ashobora kubivuga byoroshye gusa habayeho ikibazo bahabwa amabwiriza barihanangirizwa ngo umuntu bavana yari yagize isabukuru mu kuyizihiza bisa nkaho barenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19 bamwe bari gutaka ati mwaduhaye akawunga abandi bari kurimba abandi bari muri guma mu rugo ibyo kurya byabaye bikeya ubuzima buravuna abana bo ku mihanda abandi babayeho bacinshuro atari uko birengayeho cyangwa batazi gukora ahubwo banagerageza bikanga ariko abandi mu gihe bari muri ibyo bibazo habari no hari n'abari no kwishima bakarenza ibikenewe ukaryoherwa ukishimira umutungo ufite ukishimira ubwamamare ufite ukishimira ko ubundi mwaka wiyongereye kuyo ufite warangiza ukinjoyinga ukanywa muri imvugo byita gusepera urusaku rukarenga sarurimo rukagera mu baturanyi rukagera aho ruhamagara polisi ikaza kwigabanyiriza volume ibi byabaye ku muhanzi w'umustari w'icyamamare mu Rwanda uzwi nka Marina ubu ngubu ni umukobwa uhagaze neza mu muziki w'u Rwanda sinavuga ko byose yabihawe na baadrama nyiri The Man ariko navuga ko nawe yashyizeho itafari yagize ati ikibazo cyabayeho
kandi iki kibazo cyabereye iwe mu rugo n'umuvandimwe we babana. Uwo mugenzi we yari yagize isabukuru, bisa nkaho hari amabwiriza atarakurikijwe, ariko barahuguwe, ubuzima burakomeza. Yarihanangirijwe ibintu bishyirwa mu buryo, ubuzima burakomeza. Yakomeje avuga ko uyu muhanzikazi byamubabaje cyane, gusa byaje kuvamo inganzo yo gukora indirimbo ikanisa na baadrama azaririmbamo. Uyu ni umwe mu ma manager u Rwanda rufite, n'umwe mu promoter u Rwanda rufite, uzi kurya ifoto. Nimvuga ikintu kurya ifoto cyumve neza, kwifotoreza kukurusha izina. Simvuze ko baadrama rusha izina Safi, iryo zina byonyine baadrama kuryumva shaka kuba rizwi na bake ugereranyije na Safi, shaka kuba rizwi na bake ugereranyije na Marina. Ariko numwe mu ba promoter, mu bantu bari muri industry y'umuziki, muri gahunda yo guteza imbere abahanzi, uzi kurya ifoto mu ndirimbo z'abahanzi afasha abarimo, mu clip nyinshi nka nari hayi n'izindi kwifotozanya. Ariko we ntatinya kuvuga ko ubundi amafaranga aravuna, amafaranga bayarya bate? Niba abona amafaranga ye, umusoro w'akazi ko kabavuyemo, amafaranga akayakura kuri konte ye, bitamubuza kurya ifoto. Umuntu avugwa kuko afite icyo agomba kuvugwaho, kandi ntawubuza abantu kuvuga. Ni umusore wifunga ibirombe, aravuga ati ubundi niba uri umuganga ugomba gusa n'umuganga, niba ufite uruganda rukora iby'ubuhinzi ugomba kwitwararika, nimba nkora mu muziki nshungera ibihangano by'abanyabuziki nzajya mbajyamo ntambaye ne, nanjye ngomba gusa nk'umuziki. Ibyo mushyigikiramo kabisa, amafaranga aravuna no kuyarya ni ngombwa iyo ubona koko kikofu yujuje. Hanyuma wakoze basi gukurikira Ihoho TV, ase basi Imana izaguhemba iki kuba udukurikira. Ariko ni iby'agaciro, twe turagushimira kuko twabitojwe mu muco nyarwanda. Imana ibarinde, yuzuza indoto zanyu, turabakunda. Hasta la vista.